muntu bavuge butumwa banze kwiziri ku mukanda muntu abaririmbyi nabo niguturire nigutusambana ugahita ujya kuri miko ko dugwije abayobozi nabo batazi iyo biva naho bigera birirwa barebera abantu gutya ngo nuko afite ijwi ryiza ngo arafata mikoro ahagarara dore mba eshatu z'abakozi nyuma ya satani yagabye n'abantu imva ya mbere ni ijipo wabyumvishije dore kwizera abantu mpamvu twakomeretse ukumva niko ki divorce zihoraho uriya mugabo mubyo bibiri na mirongo itanu si uwawe ariko mama iyo urebye uwo kubona ubwo aba atari uwabo iyo mana yo nyabingi itarariga ikubwira mubyaranye uwa mbere uwa kabiri uwa gatatu wamugezeho akabona n'umusamariya ukeneye umusamariya nabo ubwo bushobozi ntabwo babufite bari kudukomeretsa kuko nabyo kutwemura batunze yego impamvu mu murimo wa muri uru rugendo rwa gikirisito umuntu ari guhurira ibiri kubona kuri yutube impamvu uri kuri none se badukomerekeje batwemeza iki amagambo bafite ku ma yutube cyane ngo uyu nguyu ngo uyu mupasiteri ngo yaraje garantire tazanye ikanzu ibiki ubwo se nibyo bizanyomora ntabyo kutwemura nabo ubwabo bagize gute babitse ahubwo twemeza bari kutubwira ibitari ngombwa bakatwemuye bakatubwiye ko yose agira neza bakatubwiye ko yose abohora bakatubwiye ko yose ababa ariko bari kuza kwe ngo uyu nguyu ngo yaranterese azanye ayifone azanye iki no ntabwo kutwemura bafite ntibatubeshe ntibatubeshe nta bintu byo kutwemura bubitse ntabyo ntimwo ndabatenze nk'imbere ya kamera ntabyo kutwemura mubitse ahubwo musubireyo mugende mwongere mwegere imana kuko ufite uyu mwana niba ufite urugingo imana yongere batatse mwongere mubitse uyu mwana mu nda inda yavuyemo yego inda yabo yavuyemo tugiye kubwira abantu ikintu kimwe kubwira niba wabyinjiye mu makoko ngo ni muri ba bishopu ngo ndakuvuma ndakuvuma nyoko na so ndi gukontorora iby'iwanyu kumbaza ngo ninde wamamagaye ntabwo ari nyoko siso ariko wajya ureka ayo mateka katabaho mu murimo w'imana iryo jambo riyanditse he twagiye dufite bibiliya se banireze ubako ndeba ritari bworoge tugiye kubwira abantu ikintu kimwe kubwira niba wabyinjiye mu makoko ngo ni muri ba bishopu ngo ndakuvuma ndakuvuma nyoko na so ndi gukontorora iby'iwanyu kumbaza ngo ninde wamamagaye ntabwo ari nyoko siso ariko wajya ureka ayo mateka katabaho mu murimo w'imana iryo jambo riyanditse he twagiye dufite bibiliya se banireze ubako ndeba ritari bworoge yes hano turi kumwe n'abakozi b'imana benshi rero turabashimiye cyane mwebwe ubwose mukomeje gukora subscribe like share na comment kandi mukomeze mudushyigikira muduhe ibitekerezo hano rero turi kumwe n'abakozi b'imana babiri murabona ni abasore bakiri batoya ariko barashima imana nabo ni byiza rero kuri iki gihe kuba u Rwanda ruri kugenda rutera imbere ruri kugenda rutera imbere mu baturage babo ndetse no mu rubyiruko kuba hari urubyiruko nk'aba ngaba bano bana b'abasore bari mu mana rero namwe mukomeze mugire byinshi mwigiraho ku banyarwanda twese tugomeje dushyikirane dutere imbere yes ndagira ngo mbanze mbere na mbere mbakire mbabwira ati ni karibu hano kuri Shiro TV komeza kuri byukuri abagirane murakoze imana iba umugisha amazina nitwa profete byukuri abagirane noheli mba mu gihugu cy'u Rwanda ndi umusore nkunda gusenga hanyuma nkaba mbarizwa mu idini y'ukuri ushobora kumbaza ngo idini y'ukuri ni iyihe ni umutima wanjye hanyuma hari abantu bashobora kubaza ngo noheli ni muntu ki noheli abarizwa kuri 0 7 5 2 9 8 0 7 5 2 9 8 usuhuza abantu bose bamaze iminsi bankurikirana ku mbuga zigiye zitandukanye ndabakunda we love you so much ngira umugisha wo kuza rero kugira ngo twongere uyu munsi tuganire ku ijambo ry'imana ndi kumwe n'uyu muhanuzi w'imana amen amazina yanjye nitwa mfashwa nayo Isaac ndi umusore ndi ingaragu itigaragambwa mu byaha abinkamatika amatiye ubugingo abapagani bakamatiye ikimwaro
Umusore utigaragura mu byaha ndingaragitigaragura mu byaha abi nkamatika amati y'ubugingo ukaba inkamatika Peter Stido ni en forma ngo yapagane bakamati bari ishambo ritumwe nuzura umavuta ngahita ninjira mu mavuta y'ima ntabwo ari kuvuga ngo ndingaragitigaragura mu byaha ahubwo nkari nkama ikamati y'ubugingo n'ubwo abandi bakamatiye ibintwaro bakamatiye ubugingo bakamatiye kandi siri duhuye tumwice buridanse ariko ndakubwiza derasi enema ngatuma maguruka ndumva fashe ndakubwiza hari jana bwo dore igihugu ngisize imbere yanyu ndakira ha giboneka muri Yeremiya ndaki Uyu munsi ntagarejo hashize. Uyu munsi ni uyu munsi. Yego ndakubohora. Ndakubohora kureho iminyururu. Paya sala bimenene kamanga boko yawe. Yego nushaka ko tujana. Nushaka tujana. Ibaburoni. Ibaburoni. Uze tuje. Uze tugende. Nzakugirira neza. Nzakugirira neza. Kandi nutabishaka. Kandi nutabishaka. Urere. Urere we. Dore igihugu. Dore igihugu. Cyose. Ngisuze imbere yawe. Kiri imbere yawe. Kuri kuri. Abishaka ko. Ugisuze imbere. Ahubona ahubona hakuboneye yego abari huje ari huje uzi impamvu y'ibyanditswe ndatashe musoro kugani ijambo ryanditswe yego imbere yawe inzira ebyiri hari n'icyapa kibisobanuro cyane kandi bibiri yivuga ko utazi gusoma yego inzira baramusomera ahubwo ikibazo wowe uraganaye umva ko n'ijambo rivuga icyakora bamwemeye bose bakizera izina yabahaye ubushobozi bwo kwitwa abana abana b'Imana abana bivuze ngo ntabwo ari abantu bose bahaye kwitwa abana b'Imana reka reka hari ikintu bibiri bivuga urumva mu gitabo cya kabiri cya Mose cyitwa kuva yewe ikintu bibiri igize gute ivuga icyo abaheburayo barusha abandi icyo barusha abandi abaheburayo ntabwo ari abantu basanzwe abaheburayo ntabwo tubarusha gutunga umugabo umwe ngo witwa Farawo yashyize itegeko ku baheburayo kazi avuga yuko umwana wese ugomba kuvuka agomba kwiyaba ari umuhungu yicwa agomba kumuhetora bishatse kuvuga iki nyagamatwe bishatse kuvuga iki hari ibintu byashatse kukwica ugapfa humva ndaza iminsi ndi gufashwa n'ijambo rivuga ngo abedomu uzaba ku ntabwo Heroda arwanya umwana wese umuhungu uvutse ahubwo Heroda arwanya umwana uvuka inyenyeri kaka cyane kuko abantu bakurwanya mu buzima bwa buri munsi babona icyo uzabacyo bakakigarura n'uzabicyo ariko Imana ikakurinda ngo uzabicyo abantu hari ikintu batazi ntabwo bazi yuko Imana ishobora kukubiga mu gihe abantu bakakomeza kukurebera mu gihe uhagazemo ariko kumba ariho Imana yakubitse urugero umugabo bita Yosefu Imana yamubitse mu gihe abantu bamushakiraho inyamaswa zagiye kumurira mu ishyamba kinda kugumbi umwana Imana yamujyanye he yamujyanye kwa muka Potifari kugira ngo ijye kumwigishirizayo ubundi hari amavuta atuma bavuga ngo mu gihugu harimo umuntu reka nkubwire ubundi kugira ngo abantu babyumve neza tugiye tusagira amagambo kugira ngo abantu babyumve neza Imana ishobora kukurwara ariko inakurwaje ako niko gatatu igihe gituma utura kuri kaburimbo kigakira kumanura hasi ahantu hasi hameze nko mu kibirenga mu gishanga hasi niyo mpamvu reka igihe kikuriza imbere ukajya Canada igihe cyane kuvana mu nda kikugendesha n'amaguru ubundi reka nkubwire bajya bavuga ngo nta gahinda k'agasirimu kabaho none agahinda kose kitwa gahinda ejo bundi mbaza ngo ngiye kuvuga iki naciye Nyamirambo nsanga umuntu arimo aracukura imva eshatu mubaza amakuru y'izo mva bimeze bite cyagenze gute byatangiye gute arangije arambaza ngo uvuye he kuko nari mfite bibiliya uvuye gusenga ndamubwira ngo mvuye gusenga uzi ikintu yansubije yarambwiye ngo nk'uko uvuye gusenga nanjye aka kazi kanjye ngiye kugasoza nimara kugasoza ndazamuka njya aho bita muri mera neza mu butayu fukame nshinga ivi mpamagara Imana nyibwire ngo icyambere reba imbaraga nakoresheje cukora ziriya mva nkeneye abapfu baza bakagira gute bakagura hariya hantu nanjye nkabona ku mafaranga n'utekereza urasanga
umubaje ari kwirirwa asenga Imana avuga ngo mana ko nabajije iserekeyi banayitera irange ry'umweru ikabina meze neza nashizeho n'utuntu tumeze nka zahabu uyo nguyo we afite icyifuzo cyuko hapfa umuntu ukomeye uzaza akamuhereza amafaranga angana na yaserekeyi yagize gute yabaje dogiteri nawe ari kuvuga ngo abarwayi bashije mu bitaro umva nkubwire rero kari kuvuga umva nkubwire iki umva nkubwire urambwire hashimwe Yesu hashimwe Yesu hashimwe nde Yesu watsinze nde nyima watsinze satani ukumva neza gatatu abagiye baragiye iki sigiye cya Yohana sigiye cya Daniyeli sigiye cya Pawulo sigiye cya Petero ni igihe cy'umuhanuzi profete byukuri abagirana Noe iki ni igihe cyanjye rero ugomba kumanagira igihe cyanjye ngakigezeho n'Imana nabo Imana ihamagara abakomeye ahubwo ihamagara aboroheje kugira ngo ibagire abantu bakomeye cyane kabiri niba uzatinda utire ngo abantu barashingura iyo hari ahapfuye umwana hari hari umubyeyi wabyaye yabyaye umwana muzima bari mu bari gushimura Imana niba uzi kuzakwa hari ijambo hari ijambo yabo umugore yamubwiye yaramubwiye ngo watutse Imana yawe ukipfira n'ubundi ugapfa ari yuzize aravuga ati sheri menye neza kuri umwe mu bagore b'abapfapfa kuva igihe twabaniye muri iyo nzu kuva igihe twabaniye mu rugo ntabwo nari nzi kuri umwe mu bagore b'abapfapfa arangije avuga ijambo rikomeye avuga ntabwo nsigira nikureho kuba inyangamugayo njyewe nitwa Noheli umuntu ukomeye yapfa atapfa uwereje yapfa atapfa Imana igomba kwitwa Imana sibyo kabiri hari imeze none bahe n'abantu ndabwira mugenzi wawe urasa n'Imana ubu wirebye ubugome ufite ukareba ibyo ukora ukareba aho wicara ukareba urwego ufite bemeso usa n'Imana cyangwa se umuntu asarase agasa na nyina agasa na muyomba we agasa n'aho avuka kwa se na sekuru no mu hirya yo hirya mu miryango ariko twebwe Yesu ntabwo arerekanwe ngo yerekane tuzasanawe bivuze gute niba koko abantu benshi gusanga badakunda Imana ahubwo barayitinya batinya Imana gute bayitinya mu buryo bubiri bayitinya nk'Imana ishobora byose bayitinya nk'Imana yica kandi igakiza nibyo bintu abantu batinyira Imana ntabwo abantu bakunda Imana ahubwo barayitinya ariko nawe ukurikije ijambo mbashe kuvuga mwembi ntabwo bishobora kuba ikintu kijyanye n'umwana iki urupfu uretse gatoya urupfu ntabwo ndutinya narwo ninjye gupfa njyewe Noheli ahubwo niba nipfa ndajya hehe kubera iki ijambo rivuga gutya umusaraba niwe bendera igihe cy'abakijijwe twemewe n'isoni zawe uri kubyumva neza gatatu twajyaga dutinya urupfu uri kwa muri iyi nzu yavuze Yesu penestide nini foko nizawe arugira iremba tunyiramo niba ari umuntu ukomeye uca mu bikomeye ntabwo Imana ishobora kugukomeza utaranyura mu bikomeye uri kutumva neza rero kugira ngo Imana ihamagare umuntu ibanza ikamuha ibintu bibiri ntabwo Imana ijya ikoresha abaswa ntabwo Imana ishobora gukoresha umuntu utagira ubwenge Imana iguhamagaye iguha amakuru icyo ni kimwe kabiri iguha ubwenge gatatu ikwereka ibintu bibiri imbere yakira inzira yitwa kurimbuka ikaca n'inzira yitwa ubugingo ubwo bitewe n'icyo wimitse mu mutima wawe uhitamo ahubwo uretse n'icyo ibintu bijyanye n'urupfu njyewe urupfu kurwumva ubundi se reka mbwire ko benshi bumva urupfu rukabatera ubwoba kandi narwo rwubahura uwarutumye ariko se niba satani uretse gato niba satani ataratumye kirisito n'umwana w'intama w'imana ngo amutinye akamugerageza akamucisha ku musaraba ujya wumva abantu bavuga ngo yabamfita amababa ahubwo dore icyo yaba amarayika bangurutse kagisiyoni hela wasizigo tawasa yarwara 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 ngo mana myiza mana myiza ko bivuga ngo na wa mwana w'ikirara yagarutse mu rugo kwa data be kuki yo kubyeyi urapfuye urira ukabogoza ugataka reka nkubwire ku kindi ni gute tinya urupfu mu kanya dutwije abantu cyangwa se ubutuvugana dufite abantu birirwa hariya baririmba ngo barashaka gucaho Yesu yaciye ntiyace urupfu barashaka gucaho Petero na Yohana bamukaranze mu ngunguru y'amavuta umwana yarafunzwe ushaka kwamamara wakoze Stefano bamutera amabuye bamutera amabuye ahubwo ikintu cye kiriho abantu bahagaze kuri wa gacuramye abantu ninda ndo muri kubamaje yabambaga abantu turi kumwe turi kugendana nabo muri uru rugendo turi gusangira ukabisi na gahiye ikibazo dufite hari abantu bahagaze ku cyapa bategereje kwitwa mukozi w'Imana uvunika aba bantu bameze bitirinsesezi hari abantu batatse mu muryango w'urusengero bace mu madirishya umukristo wakije gace mu madirishya niba gukomerekeje ntabwo amenya ko yagukomerekeje aravuga ngo ibintu nk'iyi kise
uyu ameze nkane faraho ngiye nimenya yari gucisha amacya kwitonda yanyuze inzira yo mu mazi agira ngo ninzira isanzwe ariko faraho yari injije ariko nga satani yakijijwe ubundi satani wo gahamba wakijijwe tukiberaho mu buzima tukiberaho mu buzima buzima kwimana ibabarira abantu bose ubundi satani yakijijwe akihana akemera intego ye zewe akemera ko ari satani agakizwa ubundi satani yarafite yabaga mu ijuru umva satani yari umuntu mu ijuru ukomeye ngo yitwaga Lusiferi bisobanuye inyenyeri mu ruturuturu nka satani yakijijwe tukiberaho neza abadamu bari kubyara bavunitse abagabo turi kurya twica cyuya kubera satani reka nkubwire rero ese abo bantu barashingira kuri cyangwa bakavuze gute cyangwa bakagende mu buryo mujyo kugira ngo batakomeza kugendera mu bintu bumva yuko niba bavuze ngo turaca mu nzira Yesu yaciyemo ajya kubara bakavuga ati Imana dukize kandi bo bari bari mu gihe cyo umva ukuntu ijambo rivuga umva ukuntu ijambo rivuga riravuga ngo ibyago n'amakuba ku mukiranutsi ni byinshi ariko uwiteka niwe ugize gute abo mukiza muri byose abantu ishatse kuvuga ngo Imana irabizi ko mu nzira unyuramo harimo kurwara Imana irabizi ko mu nzira unyuramo harimo gutinda gushaka ubundi reka bwe mu Befeso hari ijambo rivuga ngo ibisigaye mukomerere mu mwami uzi ikintu cyari kishatse kuvuga bishatse kuvuga ngo mbere yuko hari ibisigara hari n'ikiba cyagiye kwiga ni kimwe no kubona akazi ni ikindi yego aho ni Imana ishaka ngo ukomerere kurongorwa ni kimwe no kubyara ni ikindi icyo cyo ndacyumva ikintu wende kukubwira muri ako kazi kubona akazi ni kimwe n'intambara uhuriramo nazo ni ikindi aho niho ugomba kugira gute gukomerera ijambo rivuga ngo rero ibisigaye ni mukomerere mu mwami kuba umugore ni kimwe kurongorwa gukora ubukwe ni kimwe no kubyara ukabona umwana ni kimwe mbwira rero ikintu cyatse kukubwira ibyago n'amakuba ku mukiranutsi ni byinshi itonde bigukamure itonde bikunyungute ni wowe wabyiteye wirirwe ririmba ngo ushaka guca abandi baci kandi iyi nzira ngo abandi banyuze bakomba kutubwiza ukuri niko tugiye kukubwira muri aka kuntu birivuga nimurabego ufite umwana niwe ufite ubugingo udafite umwana nta bugingo afite uyu mwana ni nde ni Kristo umwana w'Imana w'Imana ijambo rivuga gutya rivuga ngo ni ukuri ibicumuro byacu nibyo yishyizeho yashenjaguriwe ibicumuro byacu igihano kiduhesha amahoro cyari kuri Kristo Yesu irindi jambo rikavuga gutya rikavuga ngo nimwanga kumva mukagoma inkota y'ubuteka izabarya ariko nimwumvira uwiteka ibyo basaba n'ibyo abategeka igihugu cy'ubuteka muzakibona bibiliya ivuga guki muri zaburi y'ijana zaburi ya 12 ku murongo wa 6 hari ijambo rivuga guki rero kubwo kunyagwa k'umunyamubabaro kubwo gusuhuza umutima k'umukene nonaha ndahaguru nonaha ngaha ni ku uwiteka avuze ndashyira mu mahoro bacunira ingoni ariko mama niba ukunda imana kuvuga ngo urashaka kristo kuvuga ngo ushaka kureba imana warwara ikirunguru ati ndapfuye ndashize uzarebe abantu kabwire abantu twitonde oya abantu twitonde abantu wese yagira gute yajya muzi adapfuye niba bavuga mbere na mbere hariho jambo kandi jambo yahoranye n'imana kandi uwo jambo yari imana mu byaremwe byose ntacyo itaremwe na jambo reka mbwire ngo Yesu ntabwo Yesu yari gupfute kandi ari imana se ahubwo impamvu yaje kudupfira ubu se ntabwo mama afite abana bangahe iwanyu muvuka muri bangahe muri abana 10 byibura se mbwa tutanga akana kamwe ka 8 gacungure karitsiye yakemera kuvuta abana 10 ariko imana yikoze mu gituza ndikuramo umwana wawe w'ikinege bivuga buki kuko imana yakunze abana iminsi cyane bizatuma itanga umwana wawe w'ikinege turi gutera ikirenge mu kiretse gato kugira ngo umwezi wese atarimbuka impamvu udupfa ni iyihe mbese uzarama nk'ubutaka usibye no gupfa ahubwo usibye no kuba wapfa n'imisozi ikava mu nzira yaba yavuze buki yaravuze ngo Zerubabeli wowe wa musozi we uri imbere ya Zerubabeli wiyita iki wowe uzakurwaho uzabaza ibintu imana ejo bundi yakoreye farawo cyangwa ibintu yakoreye goriyati goriyati ngo yazamuye umutwe amaze kuwuzamura
Esobundi esobundi. Esobundi mu gihe gishize. Ibyo byari byarapfuye byarafurinze bigiye kuzuka. Ntabwo Imana ikangwa n'ibinuka. Ubundi ari ibintu bibiri njyewe namaze kubona. Mudasobwa zirayoba, internet zirayoba, wifi zirayoba, mobile money zirayoba, MTN twizana zarigeze ibyo bibe cyangwa bikayoba. Ariko umugambi. Ibyo gajuru birayoba. Ariko ikintu kimwe kitera kiyoba. Umugambi w'Imana ku buzima bw'umuntu mufite. Imana ivuga ngo nzakudebonishando. Nzakujya imbere. Wabyumvise? Nzakujya imbere. Atari ngo nzaharinganiza. Inzugi z'ibyuma zazicamo kabiri. Abantu bari kubyina imbere y'umuziki. Bakareka kugenda. Bakareka kureka ngo Imana ibagenderemo. Bagashanga bagendane n'Imana. Ikintu warutubwiye ngo twebwe ngo nk'abakristo ni izihe nyigisho dukeneye. Ntabwo dukeneye urupfu. Cyangwa se ararimo dukeneye urupfu. Ikibazo ngurutse rugize irembo. Dore ikibazo ahantu kiri. Tukwije abantu bafite inzara yo mu mwuka. Icyo ni icya mbere. Uri kumva? Hanyuma tugwije n'abandi bahagaze ku cyapa bategereje bisi itazaza. Uri kumva? Uzi ikintu ijambo rivuze muri ruka ibice cumi ngo hariho umuntu wamanukaga viyereko. Arangiza arava mu gice cy'abambuzi. Aho baramukubita. Baranamwambuka bamusiga ari indembe haburaho gato ibyo birangiye haburaho gato imana yose dufite ni uko hari abantu iyi bisi turimo twebwe ibirimo biri kudukomeretsa nk'aho byakatwomoye uri kubyumva ikintu cyatse kuvuga dore cyumve uri kumva bibiliya ivuga ngo iki ngo umutambyi yaramanutse umutambyi ni umupasiteri wowe uri kuvuga ngo ni izihe nyigisho bakaduhaye izo bakaduhaye ntazo bari kuduha bazikure hehe se nabo ko ntazo bibitse ko inzara yo mu mwuka yabateye bazikure he umurewe ni umudiyakori ni umuhanuzi abikure hehe ko ntawe nta kintu yamumariye ahubwo umusamariya mwiza wari uri mu rugendo ko ariwe wamugezeho akabona n'umusamariya ukeneye umusamariya nabo ubwo bushobozi ntabwo babufite bari kudukomeretsa kuko nabyo kutwemura batunze yego impamvu mu murimo wa muri uru rugendo rwa gikristo umuntu ari guhurira ibiri kubona kuri YouTube impamvu uri kuri none se badukomerekeje batwemeza iki amagambo bafite ku ma YouTube cyane ngo uyu nguyu ngo uyu mupasiteri ngo yaraje garantire tazanye ikanzu ibiki ubwo se nibyo bizanyemura ntabyo kutwemura nabo ubwabo bagize gute babitse ahubwo twemeza bari kutubwira ibitari ngombwa bakatwemeye bakatubwiye ko Yesu agira neza bakatubwiye ko Yesu abohora bakatubwiye ko Yesu ababa ariko bari kuza kwe ngo yongoyo ngo yaranterese azanira iPhone azanira iki no ntabwo kutwemera bafite niratubeshe nibatubeshe nta bintu byo kutwemera bubitse ntabyo ndabatenze ndi imbere ya kamera ntabyo kutwemera mu bitsi ahubwo musubireyo mugende mwongere mwegere imana kuko ufite uyu mwana nyine ufite ingingo imana yongere batatsinda mwongere mu bitsi uyu mwana mu nda inda yavuyemo yego inda yabo yavuyemo ntabwo bakibitse uyu mwana mu nda ubundi reka nkubwire iyo umubyeyi atwite umwana atwite iyo amubwiye ngo icara neza umubyeyi yicara neza niyo umwana uri mu nda akopfoye akavuga ngo ndashaka kujya kurya itaka ujya kurishaka niyo akopfoye akakubwira ngo ndashaka yo kurya ibyatsi ujya kubishaka kubera hari ibintu agimuhuje kiri muri we aragutegeka aragutegeka ariko iyo yavuyemo aba yagiye rero be kutubesha aba bantu nta bintu byo kutwomora bagize gute bafite biberewe muri bizinesi babuze amagambo basubiyeyo Yesu akabatera iyindi nda bakongera bakatwita umwana muzima baracyazisoma se buriya buri bibiliya handitsemo ngo uyu yaje kuntereta afite telefone yancukishije ikanzu yancukishije kujya muri mu ndege hari ahantu byanditse muri bibiliya hari ahantu se byanditse hari ahantu byanditse niba tubwize ukuri batureke kandi ikindi mbere y'uko hari icyo akomozaho ikindi cya kabiri nshaka kubwira natwe abayoborwa tubabuhokeho kuko tumaze kumenya ko ntabyo kutwomora bafite ahubwo dusenga imana iduhuze n'umusamariya kazi mwiza w'umunyembabazi kuko noheli yavuze ati ukurimo ubundi yitwa Lusiferi bisobanuye inyenyeri mu turuturu ubushobozi n'imbaraga uriya mugabo yari afite
abantu bakaje bakina satani bafite imbaraga satani imana ije kumumanura mu ijuru yarebe wasiwe ugwishije sana kuko mubi akumanuki kaza haradiri bitas bureks mbaza nazo ni nsomukora akaraga afite uburakari bwinshi ngavuga reka mbanze nkubwire kabiri akoze hasanye mutsibuye reka mbanze nkubwire impamvu tugomba no kubohoka ku bantu abantu nibaguhururira ntuzamenye ko ariwe bya mbere bibayeho ako gatirime nako gakiniye bacu mu ijuru yabayemo uranyumvise iyo maci mu ijuru yabayemo ntibazatubeshe uyu mukino warahabereye niyo mpamvu ubona amangara ngo uhangare zihoraho niyo mpamvu ubona abantu bari kwirirwa baterana ubutiku nta murozi ubura umukara byana n'ikipe ibura abafana aba bantu rero impamvu bari kwirirwa bakubitana ubutiku no mu ijuru aka gatirime karabaye imana imaze kure mbere na mbere ngo hariho jambo ariko ngo imana imaze kure mu ijuru imaze no kurema isi imaze kuyituza n'ibi tubona ngo yaremye umuntu uretse gatoya satani ngahita agira ifuhe uretse gato satani amaze kugira ifuhe uri kunyumva amaze kugira ifuhe ngo yahise yegera imana arayibaza ngo ni ukubera iki waremye uyu muntu warangiza ukamurema utigeze ugira gute ungisha inama uzi ikintu nshatse kukubwira impamvu baguhururira ntabwo ari wowe bwa mbere bibayeho icyo gihe ako gatirime kamaze kubaho abamarayika bose barahuruye niyo cyo cyatumye imana na satani batandukana satani akamanukana n'abambari be abambere abasiga mu kirere ababita abamede n'abaperesi bashinzwe gutangira imigisha yacu kabiri abandi yabasize ku butaka bitwa abadayimoni nawe ubwe yibereye ikuzimu rero reka bahurure reka baterane ariya magambo ibyo ntibitureba ahubwo tubabohokeho nabyo kutwomora bafite ni kuvuga ngo dore impamvu abantu bakomeretse ni ibintu bibiri impamvu abantu bakomeretse icya mbere bize abantu badakwiye kwizera kabiri babana n'abantu badakwiye kubana nabo gatatu bizera abahanuzi kurusha kwizera imana yarahamagaye kane bafata umuhanuzi bamugira ikigirwamana baramwimika afata aposo amugira nk'imana ku buzima bwe ariyo mpamvu ubona aposo yasinze neza akajya kwisindira uko na buginga sana ahantu urimo urajya ntabwo uhaza kurikira imana yawe wikurikira imana ya poso wikurikira imana y'umushumba wawe ntabwo uzi imana asenga ariye kuko imana zabaye nyinshi ariko biri bivuga gutya urabona nimubona ibyo byose byamaze kuza muzarebe nimurebe mu ijoro kuko ikizere cyamaze kujya gute kwinjira hera nshatse kubwira icyo abantu rero nshatse kubabwira ngo umusaraba wonyine n'ibendera ry'abakijijwe abantu nizere kirisito bari kwizera abantu mpamvu twakomeretse ukumva niko kidivorose zihoraho uriya mugabo mubyara abana batanu si uwawe ariko mama iyo urebye uwo kubona ngo atari uwabo iyo mana ya nyabingi itarabiga ikubwira mubyaranye wa mbere wa kabiri wa gatatu ikaza mumaze kugera muri bane akarya ko si uwawe ahubwo ni ugusaga abantu bamaze kuba ibimungwe muri bo ntabwo bagifite amagambo mazima yo komora abantu ariko ndababwiza ukuri ni abantu zibapfura gushira haracyariho ibihumbi birindwi bitarapfukamira bayari gatatu ijambo rivuga iki rivuga ngo ucyava kenshi agashinga ijosi azavunagurika nta kizamukiza wenda gusiga ndamurinda uyu murimo bari guciramo uyu murimo bari kuzana bagukiraho uwo mupira hari uwumenye amaraso yitwa kirisito umwana w'imana w'imana uwumenye amaraso awubereye maso hari umuntu wateye ku matera aravuga ese koko ikintu satani cyamuzanye icyo satani ni ibintu bitaterega ni bitatu byamuzanye icya mbere nk'iki satani azanye no kwica kwiba ndetse no kurimbura ni ibyo bintu byazanye ubuzima mubi ntabwo ari byo icyo cya gatatu uvuze cyo kurimbura ntabwo yatangiye kugikora ku buryo abakozi b'imana batangiye kwiha amatike runaka yego ni imana ikomeye dore imva eshatu z'abakozi b'imana satani yagabyemo abantu imva ya mbere ni ijipo wabyumvishije ukumva umusore ufite ubwabo yaraje imbere y'abantu ngo ngewe na kuba mu ndeba ngo ndashimira imana ngo ntunze umugore n'abana babiri ngo nakoze ubukwe ufite igiceri cy'ijana ndi pasiteri wava kuri aritari muto nk'ushyira muri ribu ugasunga 25 y'ubugingo urimo uragumura urubyiruko ngo niba ugakora ukumva undi umugabo ufite inda ibondo amaze guhaga ngo nta myaka ijana ibaze
Buri Kristo Yesu ari mu myaka 100 twebwe turayifite. Sibyo? Ntinamya 100. Umuntu n'upapa nka ushaka ubugingo ngo namyaka 100. Tuzanyuma abacyese ko bayimaraga. Imyaka 100 bakanayirenza. 100 kuyirenza. Ibi bavuga ubibira mu mubiri azasabura azasarura kubora. Ubibira mu mwuka azasohorera ubugingo bw'ihuri kw'Imana. Va ko giti dore Yesu. Naho ibindi byose bari kukubesha. Bari kukubesha ntaga imana itereteshwa amafaranga. Tugaruke ku bantu bakomeretse cyane ni igice cya diaspora sibyo? Abantu barakomeretse cyane nanubu baracyakomereka ariko reka mbibarize ntabwo murajijuka ntabwo muramenya ubwenge ntabwo uramenya yuko uyu mupasiteri ugusengera akanagutereta akurya amafaranga ntabwo uramenya n'akageso kamwe ubwoko bw'imana bupfire mu isoko ryitwa imbura mu mana. Niba utana utari mu mumenye ngo uzoguze byibere ngo ntabwo urahumuka ni gutuma kuba ngiye ku musozi ngumpaye 500,000 mvuyeyo ngurira fabyire cyane. Hari abantu bari kwirirwa wenda mu butayu ugasengera umuntu Imana iba mu butayu irambwiye ahubwo Imana iba muri twebwe ngo mama franga ngo ngusengere ngo cyangwa ngo tanga ituro ry'ishimwe iri turo ituro ituro ko z'abantu iri jambo ituro iyi si turi n'umushahara iyi si turi n'uruhisha abantu wajya mu sogata gusa cyangwa amaturo nk'uko bibiri bivuga ko ibijambo rivuga amaturo y'umuntu ituro ry'umuntu n'ishinzi ariko mugeze imbere bakomeye kandi cyacu we n'amaturo ibirenze ibyo ngibyo imodoka ni ituro wayishyira mu giseke inzu wayishyira mu giseke badesipora namwe reka mbabwire utazi yajya utazi yava niko bavuga ntabwo amenya niyo yajya ntibahe baguha amaturo se warabyimikiwe n'ababyimikiwe nabo babaye ibirura bamwe ntabwo nukanye Yesu aravuga ngo ugende mubwire ngo unzu ngo ni Herode ngo data arakora nanjye ndakora uwo nshumuje yihangane wowe wemereke wihangane Yesu kizatuma mudatandukana ufite iki kizatuma mudatandukana n'uyu muntu ejo nabonye umutipe arimo arakubita umugore hanze yewe mutwaye arimo kumukubita muhondagura n'amagumi n'amakokora reka bagukubite ni wowe wabyikururiye wikuriye satani mu buzima bwawe kubera iki waciye inzira za panya uca mu cyaha hafi kugira ngo uce ku muhima bose bakureba uca mu nzira z'ubusamo kandi imana yacu ntabwo ikorana n'inzira z'ubusamo ndagira ngo mbabaze ntamwe reka mbabaze satani hari umuntu ugeze gutera ejo bundi ku mantere ni buraga yari atuyemo yunaramo aravuga ati satani aciye bugufi agasaba imana imbabazi ndetse yaguhamba yace bugufi reka mbanze mbabwire ngewe aho ngaho itonde reka mbanze nkubwire ibyo bintu uri kuvuga mbanze nkubwire ikintu cyose kiriho muri iyi si kiriho ku bw'umugambi w'imana kandi umugambi w'imana ntiwawuvuguruza bishatse kuvuga ngo kuba imana yarahagurukije mose ikamutuma kuri farawo yaramubwiye ngo farawo nzamunangira umutima wiwe imana yari ibizi ko farawo atateze guhinduka rero niyo mpamvu bibiliya yamaze kuvuga ngo umwana w'ubugingo ariho n'umwana wo kurimbuka agize gute ariho umva ukuntu ijambo rivuga aho ngaho ijambo rero nzihereza icyubahiro kuri farawo iyo imana igutumye iguha n'amakuru yaramubwiye ngo ningere imbere ya farawo niko mose yabajije imana ningere imbere ya farawo mubwiye ko ari indi nume iramubwiye ngo yaramubwiye ngo ndiho nduwe ndiwe nitwa ndiho mubwire ngo ndiho arantumye ngo rekure ubwoko bwanyu bwiwe imana y'ibimenyetso bibiri imana y'ikimenyetso imana ifata ikiganza cyawe shyira mu gatuza arambikamo akivanye n'umwe na kirarembwe iramubwiye ngo ufate iyo nkoni arayifata yirambike hasi ihinduka inzoka iramubwira ngo ufate umurizo yongera ihinduka iki inkoni y'imana igutungirwa n'ibimenyetso aba bantu bo baza bahanyura mu izina ry'imana batumwe nande ubundi reka mbabwire tutiriwe tugira iki kiganiro kirekire n'abatwumva babimenye uri kumva umuntu wese ahava akagera tangira wige kwisengera mwahereye ubuntu mutangira ubuntu oya tangira wige kwisengera uve kuri ijambo ry'imana ubuntu urisangiza abantu ya porofete mu gukurishisha ijambo ry'imana
uva kuri level yo kumva ngo ukeneye nje ubwanje uri kumva ahubwo ugere kuri level yo kuvuga ngo ngiye ngiye kwisengera imana iba yakora ikore n'ikintu batigeze bahanura n'ukenera umuhanuzi kubera imana yumva gusenga kandi yita ku gusenga uri kumva n'usenga imana ukayibwira ngo mana ngiye nkeneye ko ntandukana n'izi njyaje imana izabikora ikintu rero dushaka gusosa iki kiganiro tubabwira igakwisengera va mu yubuyobe bohoka ku bantu impamvu bagukomerekeje ntabyo kukomora bafite menya yuko iyi bisi irimo niyo yicayemo ibigukomereza abatambyi bamuciyeho baragenda abarewi bamucaho baragenda umusamariya kazi wari uri mu rugendo niwe wagize icyo agira gute amubare ahubwo aba bantu ndagira ngo tutangarize bararangaje barangaza mu bintu batazi ijambo rivuga ngo iki muri Yesaya rivuga ku buryo Hezekiya yongerewe imyaka yo kubaho hemima tayasi yemero Hezekiya yongerewe imyaka yo kubaho Nibutse ngo Hezekiya yararwaye nk'uko warwaye indwara warwaye niyo tutazi ariko ibikomere bigaragaza yuko warwaye ibyo bigize gute ariko amaze kongererwa imyaka yabo yahise arangaza aba bantu bararangaye kandi bari mu ntago babizi ntago bazi yuko abantu bagize gute bari mu nyongezo iyaba mwamenyaga ko muri mu nyongezo iyaba mwamenyaga ko muri mu nyongezo ntabwo mwari kwirirwa mufite ngo mubizane mu iyobokamana iyaba mwari muzi yuko muri mu nyongezo ntabwo mwari kwirirwa murangaza mbabazwe n'uko abantu bararangaye igihe tugezemo kiraruhije kinanije abagenzi arabananijwe n'amatiku abananijwe n'icupa abananijwe n'ijipo inkuru ibabaje y'incamugongo intama zirimo zirahondobera zabaye nk'inkoko zirwaye umuraramo izindi umururumba urazishe ngo zirashaka kujya kurisha hanze indwara yitwa kutanyurwa igiye kumara inama mu biraro kandi ibi ngibi biraba mu byirebera abantu nibatagaruka ngo bongere begere Yesu bongere begekeho umva ukuntu ijambo ry'imana rivuga muri Yesaya 39 yego umwami atumaho atumaho Hezekiya kandi amwoherereje inzandiko zirimo iby'amaturo aryohereye bigatuma Hezekiya arangaza iby'ubwiru bw'Imana bishatse kuvuga ngo abantu bararangaje kubera amaturo abantu bararangaje kubera ibyo kurya by'ibwami byo kurya by'ubwami bitumazeho abantu abahanuzi banze kwizirika umukanda mu nda bavuga ubutumwa banze kwizirika umukanda mu nda abaririmbyi nabo nigute usambana ugahita ujya kuri mikoro ko dugwije abayobozi nabo batazi iyo biva n'aho bigera birirwa barebera abantu gutya ngo ni uko afite ijwi ryiza ngo arafata mikoro ahagarare gatowumve abantu tumva ukuntu ijambo rivuze uwo munsi inzego ihema rya Dawidi ryasenyutse ijambo rikava guki inzongera nkubaka kandi niwubaka uzaba wubakitse akira mikoro yawe fata mikoro yawe ngenda ashoje ikiganiro inama dusoza inama watanga bahindura imyitwarire cyangwa profete we yashoje yagiye ariko wabahe ku nama inama nabaha mwige kwisengera icyo ni icya mbere kabiri mutandukane n'ibidafite umumaro yego ibibakomerekeje ntabyo gukomora bifite kandi iyi bisi urimo iyi bisi ndi kuyivuga abantu ntibayumve ni n'umurimo niwo huzuyemo abantu bari kudukomeretsa rero hitwo ibidukomeretsa byo birahari ahubwo inama ntabwo igakwisengera ibindi ubundi naho ibyo kuvuga ngo abahanuzi n'abaki uri nshaka kubayeho nta hantu bazakugeza bazakujugunya murakoze soza ikiganiro